Ngoroba myiza nshuti bakunzi bacu, tuzi mwanya ma kwiteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'umwembwe ikirere Meteo Rwanda gihugiye kuyabagezaho. Nitwa Umuhoza Janet. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko ikirere kiriho cyifashe mu Rwanda uyu munsi, uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo, ndetse n'uko kizaba cyifashe muri iminsi itanu izaza. Uyu munsi haramutse harangwa n'ibihe by'ibicu byiganje ariko bitatanze imvura amasaha ya mu gitondo mu gihugu hose. Ku masaha yo ku gicamunsi hafi uturere twinshi tw'igihugu twagiye tubona imvura. Muri rusange imvura yagiye iboneka ku masaha ku gicamunsi. Naho umunsi w'ejo imiyaga izaba ifite icyerekezo cy'amajyepfo y'iburasirazuba. Ni ukuvuga ejo imiyaga izaba iringaniye ariko ifite icyerekezo cy'amajyepfo y'iburasirazuba. Mu majyepfo rero bazaramuka bafite ibihe by'ibicu byiganje ariko bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera kuri degere selisiyusi 14. Iburengerazuba na bazabyuka bafite ibicu byiganje ariko bikaba nta mvura bizatanga, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere selisiyusi 11 mu karere ka Nyabihu, naho abandi bazaba bari hagati ya degere selisiyusi 11 na degere selisiyusi 17. Majyaruguru naho bazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga mu masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere selisiyusi 12 mu karere ka Musanze ndetse na Gicumbi. Abandi bazaba bari hagati ya degere selisiyusi 12 na degere selisiyusi 15. Mu burasirazuba ntabazaba banafite ibihe by'ibicu byiganje ariko nabyo bikaba nta mvura bizatanga mu masaha ya mu gitondo. Ahenshi mu burasirazuba bazagera ku gipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kingana na degere selisiyusi 16, naho abandi bazaba bari kuri degere selisiyusi 17. Mujyi wa Kigali natwe tuzabyuka dufite ibihe by'ibicu byiganje ariko bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya ku degere selisiyusi 18. Ku masaha yo ku gicamunsi imvura iteganyijwe kuzagabanuka. Mu majyepfo bazarangwa n'ibihe by'umucyo uretse akarere ka Nyamagabe ndetse na Nyaruguru hateganyijwemo imvura. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya ku degere selisiyusi 27. Mu burengerazuba bazarangwa n'ibihe by'imvura, nabo igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya ku degere selisiyusi 27. Majyaruguru bazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje ariko bidatanga imvura, uretse akarere ka Burera gateganyijwemo ibihe by'imvura. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 25 mu karere ka Rulindo. Mu burasirazuba bo bazaba bafite ibihe by'umucyo mu masaha ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 29 mu karere ka Nyagatare ndetse na Gatsibo. Mujyi wa Kigali natwe tuzaba dufite ibihe by'umucyo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere selisiyusi 28. Turebeye hamwe ikirere kizaba cyifashe muri iyi minsi itanu izaza. Muri rusange imvura iragenda igabanuka, ubwo ni ukuva ku itariki 19 kugeza ku itariki 24. Muri rusange imvura izagenda igabanuka, uretse ko mu minsi hazagenda hanyuramo ibihe by'imvura nk'umunsi umwe cyangwa ibiri, ariko muri rusange imvura yaragabanutse. Ni ukuvuga muri iyi minsi itanu twiteze kuzagira iminsi myinshi y'imicyo, naho umunsi w'ejo izuba rizarasa saa 12 zuzuye rirenge saa 12:22 za nimugoroba. Murakoze, mugire umugoroba mwiza.